Umugabo udahinga ntaririra akaryoshye. Umuntu udakunda umurimo ntakwiye kwifuza ibyiza bituruka ku murimo. Ubunebwe bwuguruza urugo umugayo. Udakora ngo yigire ashakira amaronko mu bidakwiye akabigayirwa. Ubu ibi bitotsi asarura ingonera. Umusaruro umuntu abona uhwana n'ingufu yashyize mu byo akora. Uwiba ahetse ababwiriza wo mu mugongo. Iyo umuntu akora ibibi abato bareba bakora babyigana. Umwana utumvira se na nyina yumvira ijeri mu ijoro rya nyuma. Umuntu yanga kumvira inama nziza agirwa akazicuza ageze mu makuba. Uvoma yanga avoma ibirohwa. Umurimo ukoze wiganyira ntugukuramo umusaruro. Abakuru n'abatoza, mutoze ishyaka ry'u Rwanda. Gendikaza di kora zeri dededede.